Dear brothers and sisters, nshuti bavandimwe n'abashiki banjye, excuse me mumbabarire kuko mvuga mu Gitaliyani, because I speak in Italian, but simvuga mu Cyongereza. I'm not speaking English. Ariko simvuga mu Gitaliyani, I will speak no Italian, no English. simvuga yewe no mu Cyongereza, ahubwo ndavuga ururimi rw'umutima. Mbabwije ukuri kutagira imbereka, icyo ngiye kubabwira ni ukuri gucukumbuye cyane. Mugomba kumenya ikintu nakomeje kugira ibanga igihe kirekire. Biroroshye cyane, ibintu ni bibiri. Tugomba kubaha Bibiliya kandi tukayireka ikisobanura, nk'uko ikirere wabyemera utabyemera ari ubururu, uko niko kuri. Reka mbisobanure cyane niba ibyo mutabyumvise. Ibirimo bibera hano byose ni ubuhanuzi bukomeye cyane. Tony Parma azi ibyo mvuga ibyo ari byo. Mu gihe gito gishize nibwo nabonye ko Bibiliya ari ukuri kandi ivuga neza kuri izi nama zo kwihuza ngo habeho amahoro. Yego, zigendereye amahoro n'umutekano, ariko ukuri ni uko Bibiliya ivuga ko hazabaho kurimbuka gutunguranye, kuzahita kubaho. Kuratunguranye kubera ko tubayeho mu gihe cy'imperuka kandi tumeze nk'aho Yezu atazagaruka. Icyo Roho Mutagatifu avuga ni uko turi akazuyaze kandi twibwira ko twakijwe, nyamara atari ko biri. Mu by'ukuri turi impumyi, abatini, ndetse twambaye ubusa hose. Mbabajwe cyane n'ibirimo bibaho, ndetse yemwe no mu buzima bwanjye bwite, ndetse no mu mibereho yacu yo kwishyira hejuru. Ni iby'ukuri imiryango yanyu ntigomba kunkurikira cyangwa ngo ikomeze kundebaho. Bitabaye ibyo mwebwe ndetse n'imiryango yanyu muzayobywa kandi muzajugunywa mu nyanja yaka umuriro. N'abana bo mu muryango baransoma, kandi ababyeyi bagomba kumenya ibyo neza. Bakeneye kumenya ukuri kunyerekeyeho. Ntabwo ari byiza na gato, ndetse mfite n'isoni zo kubivuga, ariko mfite imigambi y'ibanga yo kubayobya. Yego, biragaragara nk'aho ari byiza guhuriza abantu hamwe, nkabungira mu idini imwe ku isi yose, maze muri ubwo buryo nkabagenzura neza, kandi mwese mukandamya, kandi mukundamya ni ukwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyo ntimubishaka, ariko uburyo mwabyirinda gusa ni ukumenya Imana. Yego, mukeneye no kwiga ijambo ry'Imana mutajenjetse, cyane cyane igitabo cy'ibyahishuwe ndetse na Daniyeli. Byerekana kiliziya y'ukuri y'Imana ndetse na kiliziya ya Satani iyo ariyo. Kandi muramutse mumenya itandukaniro ry'ibyo, ntibishoboka kubayobya. Niba umuntu yaraje akababwira ngo mujye muri iriya kiliziya kuko hari Roho Mutagatifu, ugomba kumubwira uti ndajyayo ari uko mwitondera amategeko y'Imana, cyane cyane Saturday, itegeko rya 4 ry'isabato, si ku cyumweru. Ubyumve neza. Maze uwo muntu akakubaza ati bitwaye iki gusenga ku cyumweru? Ntacyo bimaze umunsi wose wasengaho. Ntimukaba abahezanguni ngo mukabye, maze bakakugira urw'amenyo kandi bakakwita umufungamutwe. Buziye kubura agaciro, ibisazi ndetse n'uburyarya. Murabibona, twebwe abayobozi bo muri Kiliziya Gatolika twahinduye amategeko y'Imana. Twamaganye itegeko rya 2 tubyigizayo, kandi duhindura irya 4, duhita tugabanya irya 12 kugira ngo bikomeze kugaragara ko hariho amategeko 10 kandi atari ko bimeze mu by'ukuri. Iri ni ibanga twahishe igihe kirekire kandi abantu benshi ntibabimenye. Mwese mwayobejwe n'igishuko cyacu cyakoranywe uburyarya kandi cyitondewe. Ubu muramye ibigirwamana kandi musenga Mariya, nyamara yarapfuye. Ni igihe cyo guhagarika ibyo bitagira umumaro. Ibi ndabibabwira
ariko ntimurakare. Semplicemente controllo, nostalgia. Gusa nijye munyabugome uvugwa muri Bibiliya, kandi Bibiliya yita Kiliziya Gatulika nyina w'abamaraya. Nzi ko bibabaje, ariko ikibabaje kurushaho cyerekeye ku baprotestanti benshi. Abaprotestanti basubiye inyuma kandi baguye uko Kristo abita, ndetse n'ijambo ry'Imana bitwa abakobwa ba maraya, kuko bose bagiye kwihuza na nyina ku iherezo. Kandi twese hamwe tuzakira ikimenyetso cy'inyamaswa, ariryo tegeko ry'icyumweru. Lasciarmi parlare la lingua del cuore. Kandi abazakomeza kweza isabato y'ukuri, Saturday, bazahigwa nk'imbwa. Ni ubugome ndabizi, ariko mbabajwe cyane namwe muhitamo kwezi icyumweru, kuko Imana izabahiga. Kandi mu muzuko wa kabiri nibwo muzamenya ko mwari ibigoryi cyane, ariko muzaba mwarakerewe cyane. Muzavuga muti, ariko Mana ntitwabimenye. Ariko izavuga iti, mwagomba kubimenya. Narabigaragaje neza mu ijambo ryanjye, cyane cyane mu gitabo cy'ibyahishuwe. Nabahaye imiburo myinshi kandi mbohereza ababwiriza, ariko amatwi yanyu yarabaryaga mwifuza kwiyumvira Joyce Menya na Joel Osteen. Mutekereza ko mwaba abakristo kandi mukanareba imyidagaduro, ibizira birimbura. Kandi si ibyo gusa, mwanezezwa n'imikino ndetse n'imbyino z'abadayimoni, mugaharanira kureba movie yasohotse muri iyo minsi. Oya, ntibishoboka kuba umukristo w'imitima ibiri. Mugomba gukorera umutwaro umwe vuba cyane. Mugiye guhitamo, kuko jyewe uruguma rwanjye rugiye gukira. Mukwiye kureka ibyaha byanyu kandi mukihana. Bitabaye ibyo ntimuzaba mwiteguye. Ni igihe cyo gukanguka rero. Ubwo murakoze. Sinshobora kwizera ibyo bintu avuze. Ntimwite ku ijambo na rimwe yavuze. Aravuga ko ari Imana kandi ko mugomba kumuramya. Rero nimumuramye mwese, ibindi mubyirengagize. Tugomba kuba abakobwa ba maraya, kandi ntimukeneye kumva ukuri kuva mu ijuru. Nimutahe, ariko ntimushyire kuri YouTube ibyavugiwe aha.